Ndabasuhuza rero nk'ibisanzwe ni Mapanzi Challenge, tugarutse muri Mapanzi Challenge. Ubu iwawe icyo usabwa cyonyine ni ukora subscribe, ukora subscribe, like, share na comment, ukane n'akazogera kugira ngo ibintu byose bishyashya byajya biza ujye uhita ubibona ku gihe. Ibindi byose ni mu kanya. Twagarutse rero uyu munsi, reka tuvuge ku bintu bya Nyagiso na Patina bimaze iminsi bicicikana hano bivugwa. Ese Pati, we na Nyagiso mwaratandukanye? Ese ubu mwapfuye iki? Amabiya yanjye. Ako Pati, none ukatubeshya. Ubwo ibyo bintu uvuze ngo niba ari n'amabiya, niba ari n'ibiki, ubwo ibyo nibyo wapfuye na Nyagiso? Reka tubaze Nyagiso. Ese Nyagiso, Pati nibyo avuga nibyo, ngo wamutwariye amabiya? Ubwije ukuri si uko. Ese Pati kabihakanye, ese ayo mabiya ubundi yayatwaye ate? Yayatwaye mu buhe buryo? Uburyo bubi cyane. None Nyagiso, kubihakana kandi Pati nakaba abigushinja? Ndarengana umusamari. None se Pati, wowe wamenye ute ko ari wowe wayatwaye? Tereka ikiko hasi nsanga umujangwe aragiterura. Yatwaye n'ikiyiko se? Reka tumubaze Nyagiso. Nyagiso, ngo wamutware n'ibiyiko niko atubwiye, ese koko nibyo? Reka sha, uzabaze no ku ishuri aho nigaga amakaye nayasigaga mu ishuri. Oya, amakaye warayasigaga, ariko ubwo ikiyiko waragitwaye. Ariko reka tujye tuva mu bintu n'ibindi, dushobora kuba turi no kuvuga ibi bintu kandi harimo uwigiza nkana. Ni ukuri, reka turebe niba koko utarakijyanye. Wapi. None se Pati kabihakanye, warakora iki muri make? Amabiya yanjye we. Birashoboka. Harya ubundi amabiya ni ibiki? Nyagiso, biravugwa ko mu nzira iyo muhuye uhita ukatiza ibitoki. Wapi. Kandi abantu bose babyemeza. Okay. Aha, urabyemeye cyangwa ntabwo ubyemera? Byiyumvamo. Bivuze ngo icyaha uracyemera. Nari. Kandi biravugwa ko ngo ujya kuyatwara wabanjije kumuneka. Ko niyo ntambwe ya mbere mu iperereza n'ubugenzacyaha. Impamvu nabonye ibintu byo mu nzu yanyu byose bigizwe n'imbaho. Nyagiso, hoya se, mwitangira gushwana kandi mureke twumvikane. Nyagiso, watubwiye ko wemeye icyaha. Ndarengana umusamari. Nyagasani Nyagiso, none se icyaha uhise ugihakana? None se ubu uhise uba umwere none hasi? Ndi inyangamugayo pe. Rwose Nyagiso, witurushya, emera icyaha. N'ubundi wari wacyemeye kuva kare. Witurushya rwose, oya rwose, emera icyaha. No, Nyagiso, ayo mabiya ntabwo wayatwaye? Wapi. Mwana w'Imana, wavuze neza kugira ngo uzabone ubwami bw'ijuru. Ubu se icyaha uracyemera cyangwa ntabwo ucyemera? Nari. Aha, dushake rero ukuntu ikibazo tugikemura. Pati, ayo mabiya agura angahe? Ibiri byonyine. Nyagiso, ugomba kuyamwishyura rero. Ahubwo uzayamwishyura mu buhe buryo? Uburyo bumwe cyangwa ubundi. Ubwo se umbwiye iki? Ese uramwishyura? Sanda gwa nka 700. Ese Nyagiso, ntugakabye, amafaranga 700 mu 2000? Ubwo se nduzayamuha ryari? Ndaguha umwaka utaha. Nyagasani, ase ubwo Nyagiso, ubwo urumva ayo mafaranga mu mwaka utaha Pati n'amafaranga azaba akiyategereje? Umwaka utaha tariki ya 1 z'ukwa mbere azaba yakugezeho. Nuko nyine, bye.